amahoro y'Imana kuri we ubana natwe muri gahunda zacu z'amakuru ya buri munsi unyuze kuri izi channel zacu zombarizo AMTV show ndetse na Gasabo News 24. Nimba uri mushya hano nagushikaza gukora subscribe cyangwa sabone kugira ngo ujye mu mbere bagerwaho n'amakuru n'ibiganiro tugutegurira umunsi ku wundi. Nimba kunze ibiganiro byacu bisharinge bigere kuri hashoboka kanda like ndetse twanasangira ijambo muri gahunda y'amakuru unyuze hasi muri section ya comment. Nyemera nkujyane mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo twekeze muri Kivu y'Amajyepfo. Ngiye kubwira inkuru y'umugabo udasanzwe. Uyu mugabo ngo yashenguwe umutima no kubona isumu byara hamwe n'abarumuna be batatu bicirwa iruhande rw'uruzi rwa Rusizi bazira kuba baravukiye mu bwoko butakundwaga n'ubutegetsi bwari buriho muri icyo gihe. Uyu ntawundi ni Dr. Fredy Kaniki. Icyo gihe kiri muto yisanze mu buzima bw'ubuhunzi mu gihe cy'imyaka isaga 30 yose, ariko umutima wugumya gutekereza igihugu cyamwibarutse icyari cyo. Ni umugabo wavomye imbaraga zivanye mu kubabara n'ubuzima bw'ubuhunzi yanyuzemo nyuma yo kwashyizweho kuba umuyobozi w'icyama cya MRDP twirwaneho, akaba n'umuyobozi wungirije muri AFC M23. Aravuga igihugu yifuza, avuga ko yifuza Kongo itagira ivangura, itagira ubusumbane, itanga umutekano kuri buri wese hatitaye ku bwoko, isura cyangwa se ururimi. Kongo y'ubutabera aho abantu batakicwa bazira uko bavutse. Iyi ni inkuru igaragaza uburyo ki Dr. Fredy Kaniki yanyuze mu buzima bukomeye bw'ubuhunzi ndetse n'intambara zo muri Kongo, ariko uyu munsi ikizere kikaba cyaraje. Itegure kumva ubuhamya bwa Dr. Fredy Kaniki. Twabuhinduye mu Kinyarwanda kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi. Je m'appelle Fredy Kaniki, je suis commissaire politique de Twirwaneho et coordinateur adjoint de l'AFC. Nitwa Fredy Kaniki, ndi umuyobozi w'icama cya MRDP Twirwaneho, nta n'umuyobozi wungirije muri AFC. Le Congo c'est mon pays, où que j'aille, quoi que je devienne, j'ai mes origines. Cyanjye aho najyaga hose icyo nabaga cyo cyose ntibihindura inkomoko yanjye kandi ndabyirata. Nahoraga nkunda Kongo no mu bihe bikomeye cyane by'ubuzima bwanjye. Kongo nayikundaga igihe cyose. Ahashize imyaka irenga 20 natakaje papa wanjye n'abavandimwe banjye batatu hano hafi yo kuruzi rwa Rusizi. Bapfuye bazize ironda bwoko, bishwe bazira gusa abo bari bo kubera ko bavukiye mu bwoko butakundwaga na leta y'icyo gihe. Ibyo byanyujije mu bihe bikomeye cyane, ibi nakwita ibyo mwijima nanyuzemo mu buzima bwanjye. Uhere icyo gihe natangiye urugendo rurerure rwo gushaka uburyo nakira uwo mubabaro. Mu rugendo rwo gukira hari ibyo nahinduye. Iyo mibabaro y'umutima nayihinduye ingufu nziza kandi zubaka. Ubu rero izo ngufu nzibyaza umusaruro wo kubaka Kongo nshaka, Kongo mbona mu nzozi zanjye. Mfite Kongo nifuza kuzareba mbere y'uko mpfa, kandi nzanira ko ibyo byose bizagerwaho. Je me revoir avant ma mort et je travaillerai pour ça. J'ai toujours rêvé d'un Congo que je dirais qu'il s'assoit sur 5 piliers. C'est un Congo où il y a la sécurité pour tous, un Congo qui pourvoit la sécurité pour tous. Et une sécurité qui ne dépend pas de sa tribu, de sa région, de la langue que tu parles. Kongo nifuza rero ngo ni ibintu bitanu by'ingenzi nagarukaho. Harimo Kongo iri mu mutekano kuri buri wese, umutekano utajyana n'ubwoko bwawe, aho wavuye cyangwa se ururimi uvuga. Ni umutekano w'umuturage wese atabanje kwerekana aho akomoka. Kongo itanga amahirwe n'umutungo mu buryo bungana kuri bose. Nifuza Kongo aho nta bantu bafite uburenganzira bwinshi kuruta abandi cyangwa ngo bagire amahirwe kurusha abandi kubera igice runaka cy'amavuko cyangwa se igice runaka cy'agace bavukiyemo, indimi bavuga cyangwa se uko basa. Nifuza Kongo idafite ivangura, ubusumbane ndetse n'urwango. Ubu turi muri Kongo yacitsemo ibice, yuzuye urwango n'ijambo n'amajambo menshi y'ivangura. Hari amoko amwe yumva ko yashyizwe ku ruhande ndetse bagafatwa nk'abera igihugu ku rwego rwo hasi. Nubwo rero amategeko abaho ubwene igihugu, ariko mu buzima busanzwe ntibagira uburenganzira bwabo nk'abandi baturage ba Kongo. Icyakane rero nifuza kubona Kongo iyoborwa neza, Kongo idafite ruswa,
idafite irondabwoko, idafite ubutabera bushyirwa mu mifuka y'abanyapolitike. Nifuza Kongo iyobowe n'amategeko, aho igihugu kiba gifite imiyoborere ishingiye ku kuri n'ubutabera. Kandi ku musozo nifuza kubona Kongo itarimo umuco wo kudahana. Iyo urebye Kongo tubayemo usanga n'abayobozi bafite inshingano mu nzego za leta cyangwa se za politike bavuga amagambo yuzuyemo urwango n'amacakubiri, nta n'umwe ubakurikirana cyangwa ngo abibaryoze. Même les politiques des personnes responsables en fonction dans les fonctions publiques ou dans la politique prononcent des discours de haine sans s'inquiéter. Et ça, cette impunité pérennise les crimes, les violations des droits de l'homme. Nous devons comprendre que la justice est indispensable dans ce pays. Il faut surtout savoir que dans la conception de la nation, dans la vie d'une nation. Iyo udahana rero utuma ibyaha bikomeza kuba, kandi ibi nibyo bitiza umurindi iyicwa ry'uburenganzira bwa muntu. Tugomba gusobanukirwa ko ubutabera ari inkingi ya ngombwa muri iki gihugu. Mu mibanire n'iterambere ry'igihugu nta gihugu kibaho kidafite ubutabera. Ubutabera nibwo buzamura igihugu. Rwose nemera ko aya magambo ndayavuga Shizamanga kuko n'urwibutso mfite ku mutima wanjye. Je dois avouer, je dois admettre que c'était très nostalgique. J'ai quitté cette province, Bukavu ici, il y a plus de nari naravuye muri iyi ntara ya Bukavu hashize imyaka irenga 20, ariko ndakeka ubu ngubu hari hashize igera muri 30. Nahavuye niyoberanije nambuka umugezi wa Rusizi, mpungira mu bice byo hakurya iyo ngiyo ndihisha, kuko icyo gihe nari mu kaga kabi gashingiye ku konsa ubwoko bwanjye. Icyo gihe nta mutekano nari mfite bishingiye ku kuntu nsa cyangwa se isura yanjye. Mbese icyo gihe numvaga ko ndi mu kaga, kandi abo turi kumwe bankikije bo nkabona bafite amahoro n'umutekano, nta kibazo bafite. Uyu munsi rero nasubiye i Bukavu, nasanze umujyi utandukanye cyane n'umujyi nasize. Nasanze uyu mujyi ufite isura nshya, ususurutse, utuje kandi wakira abantu. Byaranyuze cyane, binyubakamo icyizere. Mu gihe rero nari nzanywe n'amarangamutima yo gusubira aho navukiye, nanone naguwe neza no kubona impinduka n'iterambere ry'uyu mujyi rwose, umujyi utandukanye n'uyu mujyi ko wahoze umeze mbere. Kuba naragarutse hano ku ivuko nyuma y'imyaka 30 ndi mu buhungiro, ibi bitanga icyizere ko n'abavandimwe bacu, bashiki bacu, barumuna bacu, ababyeyi bacu ndetse n'abana bavukiye mu buhungiro muri icyo gihe cy'imyaka 30 yose, biratanga icyizere ko nabo bazagaruka bakava mu buhungiro. Ibyo nibyo dushaka. Abavandimwe banjye muri Bukavu, mumenye ko ndi umwe muri mwe. Nakuriye muri uyu mujyi, amashuri yanjye nayize muri uyu mujyi, umufasha wanjye nawe yize muri uyu mujyi. Murabyumva rero ko ndi umwana uvuka hano. Nk'ubutumwa rero ku banyabukavu, ni mwemere impinduka zaraje kandi mwebwe zireba, kandi mugire uruhare muri izo mpinduka. Études secondaires à Bwindi, ici dans la zone de Bagira. Ma femme a étudié ici à Ngouba, au collège Al-Fadjiri. Donc je suis un enfant de Bukavu, comme on dit moi Nabeke. Mais aussi, donc pour le message pour mes frères de Bukavu, j'aimerais dire embrasser les changements. Le changement vient et il est pour vous. Je sais que vous avez longtemps souffert, mais maintenant que le changement vient, soyez partis de ces changements. Dr Freddy Kanikiru Kema, usanzwe vice president w'ihuriro rya AFC rirwanya ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ashinzwe ubukungu n'imari, yagizwe president w'umutwe witwaje intwaro wa MRDP Twirwaneho ukora mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Umuvugizi wa Twirwaneho Kamasa Ndakize Welcome ku itariki ya mbere Nyakanga muri uyu mwaka 2025 yasobanuye ko iki cyemezo cyafashwe n'abanyamuryango b'uyu mutwe ku ya 18 Mata y'ikigikirwa n'akanama k'inararibonye. Brigadier General Charles Sematama yagizwe vice president wa mbere wa Twirwaneho ushinzwe ibikorwa bya gisirikare n'umutekano n'umugaba mukuru w'abarwanyi b'uyu mutwe witwaje intwaro. Alex Mugisha yagizwe vice president wa kabiri wa Twirwaneho ushinzwe imiyoborere, politike na diplomasi. Adele Kibasumba hagirwa umunyamabanga mukuru. MRDP Twirwaneho yinjiye muri AFC nyuma y'urupfu rwa Brigadier General Michel Rukunda alias Makanika wari umuyobozi wayo. Uyu musirikare yishwe muri Gashyantare muri uyu mwaka 2025. Uyu ni umusozo wacu w'inkuru, reka tugushimiye cyane ubana natwe muri gahunda zacu z'amakuru ya buri munsi unyuze kuri izi channel zacu zombi arizo AM TV Show ndetse na Gasabo News 24. Amakuru nk'aya nakagaruka. Shalom.